ibyo mbona ibintu by'imicaca biracagaguritse hanyuma y'ibyo mbona ibintu by'imicanga biramanutse ariko Imana yarahabaye nyuma y'iyo myanda yose Imana yampaye umwana ndayishimiye nagiye kubona mbona indigize nk'ameza ne abarozi barangije bantegeraho ndangije niho nari uburozi ndangije ngwara ibintu bimeze nk'aho watutumba ibintu by'ibituri ku maguru kumbi aho ngaho niho indwara yari itangiriye ntabizi nibwo nagiye kubona mbona inda nari ntwitirabuze byagiye bigukubita mu buzima hari byagiye bigukubita ibipfunsi mu buzima hari byaguteye amabuye biragukomeretsa ariko uyu mwami Imana kuko wagize amahirwe ntupfe kuko wasindagire mu bibazo ntupfe umwami Imana aje kukuvura neza urindukira RYERA TV Shuti bakunzi birembo RYERA TV twongeye kubasuhuza tubifurije ibihe byiza aho muherereye hose tubifuriza amahoro y'Imana tubabwira ngo mukomeze kugira ibihe byiza arabananiwe arabafite ibibazo bitandukanye mwese turabingingira Imana kugira ngo Imana ikomeze ibane namwe ndetse ibahe umugisha mukomeze mukomere rero iyi munsi nkuko mubizi ntabwo turi twenyine ariko turakwibutsa wowe shuti yacu wahisemo neza ukumva ukomeza kutubera ishuti hano ku irembo ryera kora subscribe ukore na share ndetse ubutumwa n'ubuhamya tugiye guhabwa ni ibintu bikomeye turagusabye kugira ngo byakire kandi biraza kukuremamo icyizere gikomeye uyu muntu muri kubona kuri kamera zacu ni umuntu ufite amateka akomeye yarozwe ishuro nyinshi yahanganye n'abarozi yahanganye n'imbaraga z'abadayimoni benshi yagiye yohererezwa ariko hamwe no gusenga yaje gutsinda usanga ari umuntu Imana yakoreye ibintu bikomeye ndakuru ariko rero kugira ngo ukurikire wiyumvire ukuntu yarwanye intambara ikomeye ndetse iyo munsi akaba ari muzima akaba ari umubyeyi uri buze kubibwira reka rero mbere yuko wenda tumusengera kugira ngo atangire abanze abibwire hanyuma turamusengera mukanya karibu wakwibwira bakunzi birembo RYERA TV murakoze nitwa Nyirabagena Fisa ndi umubyeyi mfite umugabo n'abana bane Imana iduhane umugisha Yesu aguhezagire umeze neza Nyirabagenzi Afisa nitwa Nyirabagena Afisa Nyirabageni Imana iguhe umugisha reka tugusengere hanyuma nubundi uduhe ubuhamya kandi Imana igukoresha iby'ubutware Imana twongeye gusenga dusaba kugira ngo umuntu wese uri bwumva ubuhamya afashwe nabwo atabarwe abone imbaraga kandi byari bigoye ubuzima bwe byose bihite bigenda kubwo imbaraga z'amasengesho ndasenzera rero kugira ngo ukomeze gutabara buri wese kandi uri ku gisasiro yararozwe yarahuye n'intambara z'uburyo butari bumwe nawe turamwingingiye umutabare mu izina rya Yesu amen Imana iduhane umugisha reka dutangire turirimba indirimbo ya 48 mu gakiza Imana iduhane umugisha Nta ubugingo buhoraho rwose kandi ubwo bugingo ni Yesu n'ukuri yinjiye mu mutima wanjye kandi yanshyize mu butwari najejwe n'Imana mu mutima wanjye umurira w'ijuru urimo nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri Yesu umukiza niwe mucyo umukiza niwe wankuye mu ishyamba nsigaye mba mu murima we nukubw'imvura n'izuba byo mu ijuru nshobora kwerimba utashaka najejwe n'Imana mu mutima wanjye umurira w'ijuru urimo
nsigaye ngendera mu mucyo ukuri Yesu mukiza niwe mucyo. Murakoze. Nashakaga kiriya gitero kimwe gusa kubera ko kiramfasha cyane. Kiravuga ngo umukiza ne wankwe mu ishyamba nange ubuzima bwanjye Yesu hari ahantu yabukuye. Ubuzima bwanjye Yesu narebye nsanga hari ishyamba ryakuramo. Hari ishyamba Yesu yankuyemo ryari rikomeye, ryari rirengeje ubwenge bw'umwana w'umuntu, ariko Yesu araza nkura mu ishyamba ry'ubuzima mubi yarakoze. Ndi umwana mutoya, nagize ikibazo cy'abarozi baza kundoga isekera nzirwara imyaka ibiri, ijisho rimwe rikajya isekera zirindwi, hasi hakaza isekera umunani, zajya kumeneka zikamenekera rimwe, zikimuka zikajya kurindi jisho, irindi jisho naryo rigafatwa gutyo, isekera nzibana imyaka ibiri. Ngiye kubona mbona marayika arambwiye ngo ngwino nkwereke. Mbona njyanye muri dushe nziza irimo amazi meza y'urubogobogo. Mbona aranyuhagiye afashe za sekera azikuraho. Mbona nongeye guhinduka umukobwa mwiza. Ubundi ne narabaye igikara, naramugaye kubera izo sekera. Ariko Yesu amaze kunyuhagira, isekera zihagararwa ngubwo imyaka ibiri yarishije mbona Imana. Ndongera Yesu ankura mu ishyamba rikomeye. Njye n'umubyeyi wanjye mama twari dutuye ahantu mu rubingo, nta muntu wakifuza kwakandagira. Ari inturo twibanira nazo ari ibisimba gusa byitambukiraho ngaho. Twari mu buzima bubabaje, ariko Yesu aza kumbwira ngo ni ukuri nzakugirira neza kandi nzagukura mu ishyamba rikomeye. Ngiye kubona mbona marayika nanone aduhaye ahantu ho gutura heza. Mbona atugize ubundi buzima burahinduka. Yesu aza kudukura muri urwo rubingo adutuza ahandi. Kongera kubona abantu kandi icyo gihe nta muntu munsi y'urugo twarebaga, nta no hirye. Umwami Imana arangije aduha ubuzima bufatika, adutuza mu bantu. Imana ishimwe yarakoze. Yesu yongeye kunkura mu ishyamba rikomeye, maze kuba umukobwa ugeze hejuru gato yangize imyaka nka 21. Nagize ikibazo nanone cy'abarozi ndwara, nanone umutwe udakira, mfite ikibazo cy'umutwe, umutwe nawo nkubana igihe kinini cyane. Ngiye kubona mbona marayika nabwo araje aramvura nza kuwukira kandi nkukira nta kibazo ngize gikomeye nk'uko njye nabitekerezaga. Nabwo icyo gihe mbona Imana inkura mu ishyamba ry'uburwayi. Maze gushaka rero Imana yajyaga imbwira ngo nzagukorera ubukwe, ikabimbwira ndaho mu buzima mu rubingo. Nkumva kuri njyewe ntago bizashoboka, nkumva kuri njyewe ubukwe ntago buzankundira, ariko Imana iza kunkorera ubukwe ititaye kuri ibyo byose. Irangije inkorera ubukwe, imaze kunkorera ubukwe bikomeye iza kumpa rero n'urubyaro yarakoze. Niyo mpamvu iriya ndirimbo nayikunze, kubera ko igitero cya mbere kiravuga ngo imigisha yo mu gakiza k'Imana kubw'ubuntu narayihawe. Imana ishimwe, kubera yuko imigisha nanjye maze gushaka Imana ntigeze ireka ngo ne kubona kumugisha. Imigisha mu bana impa urubyaro yarakoze, ndayishimiye. Maze rero kugera ku rubyaro niho Satani yatangiye rero kunshaka, ari naho nshaka yuko nza kuvuga cyane, ari naho nshaka ko nza kuza tukaganira cyane. Imana rero yarahabaye nza kubyara umwana wa mbere bikomeye, umwana wanjye nkajya mubyara bigoye, ariko Imana yarakoze nza kubyara. Imana ishimwe. Ngeze ku mwana wa kabiri naje kumutwita, kumubyara biranga. Ndagenda ngeze kwa muganga mara iminsi itanu yose mfite ibise, ariko kubyara biranga. Ariko iminsi itanu ishize marayika aza kumbwira ngo ni ukuri nzaguha umwana muzima, kandi abaganga bo byarabayobeye. Nk'iryo joro bari bunsezerere naje kubona Imana yitamurura. Nagiye kumva numva muri njye haje ibise byinshi. Ngiye kubona mbona ikintu kiraturitse mu nda yanjye. Hanyuma y'ibyo ngibyo mbona ibintu by'imicaca biracagaguritse. Hanyuma y'ibyo
mbona ibintu by'imicanga biramanutse ariko Imana yarahabaye nyuma y'iyo myanda yose Imana yampaye umwana ndayishimiye yarakoze cyane ngiye kubyara umwana wa gatatu nibwo byari bikomeye cyane nagiye kubona mbona indigize nk'amezi ane abarozi barangije bantegeraho ndangije niho narire uburozi ndaje ngwara ibintu bimeze nkwaho watutumba ibintu by'ibituri ku maguru kumbi aho ngaho niho indwara yari itangiriye ntabizi nibwo nagiye kubona mbona inda nari ntwitirabuze imajije kubura mbana nabyo igihe kirekire mbana nabyo nk'amezi atanu ariko bigeze aho ngaho ntangira kubona uruhu rwanjye rurahinduka rutangira kuvuvuka rukajya ruzaho ibintu by'ifu ariko Imana iza kumbwa ngo nukuri nzakugirira neza kandi nzagukiza irambwa ngo nzagukiza amabuye ari muri iyo nda yawe nge ntago nari nzi ko ntwita amabuye nkatwita n'umwana ariko Imana ija kumpishurira yuko mu nda yanjye harimo amabuye hakabamo n'umwana hakabamo n'inzoka bintera ubwoba cyane ariko nkomeza kwiringira Imana Imana ishimwe yarahabaye ndangije ubwo ngubwo buzima bimaze kugera nko mu nda igeze nka 6 cyangwa yari igeze 6 yuzuye ndangije aho ngaho yari igeze 6 nibwo nabonye Imana birangije ubwo nagiye kubona mbona mu gitondo cyakare numva ibise bidasanzwe kandi nda yari ifite amezi 6 numvisha ibise bidasanzwe nibwo nagiye kumva nko mu masaha 11 marayika arambwira ngo nukuri heri uyu munsi ngo ndaza kugukiza Imana yacu ihabwa icyubahiro kubera ko ireba kure kuruta aho umwana w'umuntu areba Imana yabanye nanjye ibise biramfata uwo munsi nirwanye ibise ndangije bigeze nka nimugoroba nibwo nitumye ibuye rya mbere marayika arambwira ngo nukuri mu nda hasigayemo amabuye 11 yari amabuye 12 maze kwituma ibuye rya mbere ku munsi wa kabiri nanone ndongera ngira ibise marayika arambwira ngo fata amazi ya sengere kugira ngo nandi mabuye mbashe kuyazana umunsi wa kabiri nitumye ibuye rya kabiri gutyo amabuye 12 aza gushira mu ndanjye ariko bigoye ariko mbona Imana Imana indindira umwana mu nda ntiyavamo ntiyanagira icyaba Imana yarakoze bimaze nk'icyumweru amabuye anshizemo nuva ngo ngiye ubuzima bwawe bwararangiye ariko iyo Yesu agufite mu biganza ajya ahindura ibyanze guhinduka kandi ajya aho umuntu imbaraga uzibuze Imana ya cishimwe birangije ku munsi wa nyuma nanone ndabyibuka nibwo ibise byagarutse bidasanzwe ngiye kumva numva ibise byinshi biraje bigeze nka nimugoroba numva marayika aramwe ngo ngiye kukwereka ibindi ngiye kubona mbona ishira irimiriruka mu nda yanjye mu buryo bw'iyerekwa ndangije mbwira Imana ngo se mana burya nta mwana mfite mu nda ahubwo nari mfitemo ishira marayika aramwe ngo hoya umwana arimo kandi n'inzoka irimo bigeze nimugoroba nibwo nagize ibise bidasanzwe ndara kubise bukeye nka saa 2 za mu gitondo nibwo nitumye ya nzoka ndangije kuyituma ubwo nsa n'umuntu uvuye mu mubiri ariko Imana irongera ibana nanjye ku munsi wa kabiri nibwo nagiye kubona mbona ngize ikibazo cy'isesemi ndutse ntangira kuruka umurayi najyaga nduka umurayi basikuzura ariko Yesu yarahabaye ndamushimira yarakoze cyane ahabwa icyubahiro birangije rero maze kuruka uwo murayi nibwo marayika ambwiye ngo nukuri nzakugirira neza kandi nzabana nawe amfata ukuboko anjyana mu gikari aho narindi arangije arambwira ngo nukuri ufite umwana w'umukobwa mu nda kandi ntacyo yabaye ibyo bivuyeho nibwo inda yagize amezi 7 igize 7 bahita bayiburizamo inda ndayibura ndongera nsubira mu buzima busanzwe ndetse byo kuvuga ngo ndatwite numva nabyikuyemo ngiye kubona mbona imbere yanjye haje umucyo munini wa marayika aragaruka arambwira ngo nukuri umwana uramufite ntago mbeshya mbaho ngaho igihe kingana n'amezi 3 inda yaragiye abantu bavuga ngo ndi umutekamitwe ntanda mfite burya nabaga muri za onapo nizo zambyimbishije
ariko Imana izi ibintu byose kuruta uko abantu babizi. Imana rero yaje kungarurira inda, ngiye kubona mbona indirongera agarutse, numva umwana yongeye konka mu nda. Imana ibana nanjye, impa umwana w'umukobwa w'ibiro 420 mubyara neza. Imana ihabwe icyubahiro yarakoze. Nyuma yaho ngaho rero igitangaza kindi yankoreye nuko nagiye kwa muganga maze kubyara uwo mwana mu gihe cyo gutaha, nibwo byari bikomeye. Nanone ngeze mu rugo baduteza inzoka izi ngizi zo mu nzu. Noneho giye kubona mbona umunsi nave kubyara uwo mwana inzoka ya mbere ibiraje ije. Marayika ninjoro arambwira ngo nukuri ihuta ugende impande y'abana kuko hari inzoka nini. Nagiye nsanga hari inzoka, inzoka ndayica ndayijugunya, Imana ibana nanjye irandengera. Kuba ngo uko nari ntwita amabuye 12 ni nako inzoka nazo zaje, zaje mu byiciro. Nanone nzica ari inzoka 12. Ndashima Imana ko nta nzoka yandumiye umwana, cyangwa ngo indumire umugabo, cyangwa ngo nange indume. Imana ihabwe icyubahiro kubera ko yabanye nange ikandinda izo nzoka zikagenda amahoro. Zirangije ari 12, marayika arambwira ngo nukuri zirarangiye. Maze kwica 12 ubwo nta nindi yongeye kugaruka. Ibyo ngibyo bivuyeho ntago byigeze biciraho ngaho, bahise bakora bohereza inyo. Inyo ziraza mu nzu zikajya zijya muri salo, zikajya mu cyumba cy'abashyitsi. Inyo tuzibana amezi 3. Imana irambwira ngo senga amasengesho y'iminsi 3 nzabana nawe. Ndasenga iminsi 3 najyaga nirirwa hanze ndimo nshakisha ngo ndebe ikintu cyapfuye, nagishaka nkakibura. Ariko Imana ihabwe icyubahiro kuko nasenze amasengesho y'iminsi 3 zanyo ndazibura ziragenda. Imana ihabwe icyubahiro yarakoze. Imana yagiye inkuraho impfu nyinshi cyane ziteye ubwoba. Nari ndi kukiriri nanone cy'umwana wa kabiri, nibwo Imana yambwiraga ngo nukuri njya ndinda umuntu ari no mu muriro. Nibaza umuriro nzacamo ndawubura, nibaza aho umuriro uzaturuka biranyobera. Ndi kukirirayo cy'umwana wa kabiri, nibwo nanone byari bikomeye. Mu masaa 3 za mu gitondo ndi kukiriri, nibwo nagiye kumva numva umwana areba televiziyo arambwira ngo mpange umuriro, nkajya ngira ngo ni filime umwana arimo arareba. Kumba inzu yaduhiriyeho yose, inzu yahiye kare kare nka saa 3, umugabo yari agiye mu kazi, umwana yari arimo areba televiziyo arambwira ngo mpange umuriro, nkajya ngira ngo ni filime arimo arareba. Ndangije rero ndi mu cyumba, nibwo nagiye kumva numva abantu hanze barimo gukomera baravuga ngo mana we, wa mubyeyi aturikiye kukiri n'uruhinja. Rero nabonye Imana, nari ndi kukiriri, inzirangije irashya ishya, umwana areba televiziyo arangije akajya mpamagara ngo mama ngo umuriro. Nanjye ndangije rero ngira ngo ni umuriro wa televiziyo wenda arimo ararebamo areba filime. Ndangije ndamwihorera, mu minota mikeya numva umwana ntabaje rimwe arasohoka ajya hanze. Nsohotse ngo njye kureba impamvu umwana asohotse atabaza, nsanga umuriro warangije gukwira inzu yose. Inzu yampiriyeho saa 3 za mu gitondo ndi kukiririmba. Ukuntu nsohoka ngeze muri salo nsanga umwotsi warangije kuntanga imbere. Ndangije nguma mu cyumba, inzu yarahiye. Bigeze ku irido ryo muri salo, Imana irantabara umuriro uhita uhagarara. Umaze guhagarara nanjye nguma mu cyumba. Ubwo mu nzu hari habaye icuraburindi hatagaragara, mu cyumba harangije naho haba icuraburindi. Mbura ukuntu nsohoka, nagumyemo kuva saa 3 za mu gitondo, umwotsi washizemo nka saa 8. Icyo gihe mbona Imana irantabara, umwana wanjye ntiyahiramo, n'uwo nari mfite kukiriri ntiyashya, nanjye sinashya. Ndashima Imana igitabara no mu muriro w'imbona nkubona. Imana ishimwe. Iyindi ikindi gitangaza Imana yankoreye gikomeye ni uko nari ntwite umwana wa kane. Birangije nari mfite abashyitsi, kuri abo bashyitsi nari mfite, ngiye kubona mbona abantu bose twari turi kumwe mu birori, mbona twese tugize ikibazo cyo guhumana. Imana ibana nanjye. Nari mfite inda y'amezi 7 bikomeye, ngiye kubona mbona abantu bose bari bari aho mu gipangu, mbona twese twagize ikibazo cyo guhumana. Imana ibana nanjye rero indindira umwana mu nda. Nagize ikibazo cy'inkorora
cy'ingaruka z'ubwo burozi nari maze kurya ndakorora nibwo umwana wanjye uburozi bwahise bumuturuna avukira amezi umunani ngeze kibagabaga barambwira ngo umwana w'umunani ntagajya abaho ariko Imana yari yambwiye isezerano rikomeye irambwiye ngo izandindira umwana ndashima Imana ibeshaho umwana w'amezi umunani ntapfe Imana ishimwe yarakoze kubera ko yandengeye indinda gushyingura kubera barozi Imana ishimwe ndayishimiye kuko yabanye nanjye kandi mu ntambara zose nagiye ngira ndayishimiye ko yarwanye urugamba rukomeye Imana ihabwe icyubahiro kuko ibyo abantu bareba bikomeye igibasha kubihindura ibyoroshye yampaye ijambo ryo mu kuva 21 umurongo wa 18 kugeza kwa 19 rivuga ngo abantu nibarwana umwe agakubita igipfunsi cyangwa ibuye ngo uwamukubise ntazagirwe n'urubanza ngo icyakora nagira amahirwe agasindagira ku kibando kubera ko yagize amahirwe ntapfe ngo uwamukubise ngo azamusindagize kugeza akize neza amuvuze arindakira neza nukuva ngo hari ibintu byagiye bigukubita mu buzima hari byagiye bigukubita ibipfunsi mu buzima hari byaguteye amabuye biragukomeretsa ariko uyu mwami Imana kuko wagize amahirwe ntupfe kuko wasindagire mu bibazo ntupfe umwami Imana aje kukuvura neza urindukira haleluya ndashimira Imana igibasha komora inguma kandi ndashimira Imana igirindira umuntu mu bikomere ndashimira Imana igitwikira umuntu haleluya Imana shimwe kuko yahabaye ndayishime rero ko mu byanku bisamabuye mu byanku bisibipfunsi ndashima Imana ko yantsindagije ku kabando nkagira amahirwe simpfe muri uko kudapfa nibwabanye nanjye imaho kuba narirwaga nzerera numva nta cyerekezo mfite Imana ishimwe rero muri uko kuntsindagiza ko yankuye mu ruzererika maho gushyira umusa Imana ihabwe icyubahiro ndagushimiye Imana yacu gushimiye kuri byiringiro bizima gushimiye yuko utajya uhindurwa n'ibihe abana b'abantu bajya bahinduka ariko we ntago ujya uhinduka uruwera kandi ushoboye byose Imana ishimwe ni wowe wabwiye kuro igihe byari byanze uramubwa ngo inzugi z'ibyumuzazi camo kabi ndetse n'izimiringa uko ni kugenda uhaba ukarengera abantu bawe kandi nyiri bihe jambo ryera tubwira ngo mwami w'abami muri Zaburi umurongo wa 15 haravuga ngo umwami wacu ajya abasha kurinda nyiri bihe rero warahabaye kubera kugenda ubasha kuturinda ndagushime rero ko nanjye wahabaye ndagushimiye kuri byiringiro by'abakwizera ndagushimiye kukwiringira adakorwa n'isoni ndagushimiye Imana kukwiringira atasara ku gasozi ndagushimiye kukwiringira atabura icyerekezo ndagushimiye kukwiringira atakwikorera amaboko aleluya ndagushimiye ko umuntu kwiringira naho imbaraga zose zikuzimu zakwikusanya ubasha kudukiza muri byose ne pode sirestaye gome ndagushimiye ko uri umwami uzi kurengera ndagushimiye yuko ujya ufata impaka zose z'abadayimoni ukazitatanya hakabonekamo inzira kandi mu nzira zitagaragara mu nzira zifunze aho hose ujya uboneka nk'Imana Imana ishimwe ndagushimiye kuri byiringiro by'abakwizera kandi ukwizera akaba atazakorwa n'isoni mu izina rya Yesu amen.